Dushaje nabi, bavandimwe, mudukorere ubuvugizi dutaha iwacu. Ndababaye, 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 bavandimwe, mudukorere ubuvugizi tubeho, mwakagira Imana. Banjye bavuze byinshi, ariko njye ntacyo nabona navuga. Umubabaro ni mwinshi, agahinda ni kenshi. Iyo ubona umuntu avutswe uburenganzira, umuntu agasazira mu buhunzi, umwana akavukira mu buhunzi, icyo uzaraga umwana ukamuraga uzerera gusa, umwana ntagira aho yaturutse, ntagira n'aho yagiye, ntagira n'aho ari. Iyi saha turimo abandi barishimye, ariko twe turababaye. Mutubabarire kandi mudukorere ubuvugizi. Turambiwe mu buhunzi, kuko nta cyiza cyo mu buhunzi. Iyo ubona umwana agusaba ibiryo ukamuha amazi, aho umwana yaragusabaga amata, none ubu ngubu tukaba umwana atungwa n'amazi, umwana akagusaba umwambaro ukabura icyo umuha. Abana bacu barashavuye, nk'uko uwatubanjirije yabivuze, ntacyo tuzabona turaga abana bacu, nta na kimwe pe, kuko gusazira mu buhunzi nta cyiza kirimo. Mutubabarire rwose pe. Uyu munsi wari uwo kwishima, ariko nta byishimo dufite. Ni umubabaro, ni agahinda, ni amaganya gusa. Icyo dusabye ni uko Uwiteka ahagaze aharengeye, kandi azadutabara, kandi azadukura muri aka gahinda. Mutuvuganire rero, turambiwe ubuhunzi, twamaganye ubutegetsi bwa Gisegeti bukorerwa abadamu muri Kongo, abakobwa, mbese ingeri zose turabwamaganye. Twamaganye ivangura, twamaganye irondakoko, turabyamaganye, turabyamaganye. Ni ukuri pe, mutuvuganire, mugende ahanga hirya no hino bari kutwumva. Turababaye, turashaka gutaha iwacu, turashaka gutaha kuko nta cyiza cyo mu buhunzi. Abazarendo, AFDLR, ingabo za leta turazamaganye. Twamaganye ubutegetsi bwa Gisegeti kuko ntacyo bwatugejejeho, nta n'icyo bwatumariye, ahubwo dusaziye mu buhunzi. Abana bacu baheze mu buhunzi, abana bacu n'uwize ntabona akazi, ari uko ari ka gaciro gake ko kwitwa impunzi. Nta burenganzira bagira, nta bwenegihugu bagira. Dushaka gutaha iwacu, turashaka gutaha iwacu, nta cyiza cyo mu buhunzi. Turabasabye ngo muzatuvuganire kuko. Dushaje nabi bavandimwe, mudukorere ubuvugizi dutahe iwacu. Ndababaye, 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 ndababaye bavandimwe, mudukorere ubuvugizi tubeho mwakagira Imana. Banjye bavuze byinshi, ariko njye ntacyo nabona navuga. Umubabaro ni mwinshi, agahinda ni kenshi. Iyo ubona umuntu avutswe uburenganzira, umuntu agasazira mu buhunzi, umwana akavukira mu buhunzi, icyo uzaraga umwana ukamuraga uzerera gusa, umwana ntagira aho yaturutse, ntagira n'aho yagiye, ntagira n'aho ari. Iyi saha turimo abandi barishimye, ariko twe turababaye. Mutubabarire kandi mudukorere ubuvugizi. Turambiwe mu buhunzi kuko nta cyiza cyo mu buhunzi. Iyo ubona umwana agusaba ibiryo ukamuha amazi, aho umwana yaragusabaga amata, none ubu ngubu tukaba umwana atungwa n'amazi, umwana akagusaba umwambaro ukabura icyo umuha. Abana bacu barashavuye nk'uko uwatubanjirije yabivuze, ntacyo tuzabona turaga abana bacu, nta na kimwe pe, kuko gusazira mu buhunzi nta cyiza kirimo. Mutubabarire rwose pe. Uyu munsi wari uwo kwishima, ariko nta byishimo dufite. Ni umubabaro, ni agahinda, ni amaganya. Gusa icyo dusabye ni uko Uwiteka ahagaze aharengeye, kandi azadutabara, kandi azadukura muri aka gahinda. Mutuvuganire rero, turambiwe ubuhunzi, twamaganye ubutegetsi bwa Gisegeti bukorerwa abadamu muri Kongo, abakobwa, mbese ingeri zose turabwamaganye. Twamaganye ivangura, twamaganye irondakoko, turabyamaganye, turabyamaganye. Ni ukuri pe, mutuvuganire, mugende abahanga hirya no hino bari kutwumva. Turababaye, turashaka gutaha iwacu, turashaka gutaha kuko nta cyiza cyo mu buhunzi. Abazarendo, AFDLR, ingabo za leta turazamaganye. Twamaganye ubutegetsi bwa Gisegeti kuko ntacyo bwatugejejeho, nta n'icyo bwatumariye, ahubwo dusaziye mu buhunzi. Abana bacu baheze mu buhunzi, abana bacu n'uwize ntabona akazi, ari uko ari ka gaciro gake ko kwitwa impunzi. Nta burenganzira bagira, nta bwenegihugu bagira. Dushaka gutaha iwacu, turashaka gutaha iwacu, nta cyiza cyo mu buhunzi. Turabasabye ngo muzatuvuganire kuko.